Izina rikomeye ni izina ry'Umwami Yesu, izina rikora ni izina ry'Umwami Yesu, izina rivuga rikonge. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndasubiye kubaramutsa kandi mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristu, wanesheje urupfu na kuzimu, ni Umwami w'abami, ni Imana ikwiye gushimwa, ni Imana ikwiye icubahiro, ni Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, nashimwe. Haleluya! Ndabaramukije kandi mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristu, ndabahaye karibu n'akaze kuri iyi channel yitwa Isaha ya Yesu TV. Haleluya! Amazina yanje nitwa Manirakiza Magnifique. Ibisiga Yesu Kristo aduhana umugisha. Reka dusabe dusangire ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana riruhura, ijambo ry'Imana rikomeza, ijambo ry'Imana ryadutabaye rikatubatura, ijambo ry'Imana niryo dukwiye kubwira amahanga yose. Haleluya! Turagushimiye, Mwami mwiza, kuri aya masaha, kandi turaje imbere y'inyonga zawe. Ngushimiye kugira neza kandi bugaca bukemera. Ndagushimiye ko usiwe kwemera, Mwami, ko noza imbere y'ubwoko bwawe. Rero Yesu Kristo, ndaguhendahenze, igira icyo wivugira, abarushe baruhuke, abananiwe Data bature imitwaro, kuko nicyo cyakuzanye. Ndaheka n'akaze, Mwuka Wera, ibisigaye duhana umugisha, ni mu izina rya Yesu Kristo, amina. Haleluya, haleluya! Tugiye gusangira ijambo ry'Imana tubona muri Zaburi, Zaburi igice cya 47, kuva ku murongo wa mbere tugeze ku wa gatandatu. Zaburi 47, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Yemwe mahanga yose, nimukome amashi, muvugirize impundu, muvugirize Imana impundu zo kunesha. Kuko Uhoraho asumba byose, ateye ubwoba, ni Umwami ahambaye aganza isi yose. Aduha guhagarara amahanga ku gakanu, ashira amoko munsi y'ibirenge byacu. Adutoraniriza umwandu wacu, niwe byirato bya Yakobo, niwe byirato bya Yakobo, uwo yakunze. Imana iduze mu mpundu, Uhoraho aduze mu majwi y'inzamba. Muririmbire Imana ishimwe, muririmbire Imana ishimwe, muririmbire Umwami wacu ishimwe, muririmbe ishimwe." Haleluya! Dawidi yandika izaburi cyangwa aya majambo, yari afise amajambo muri we, ariko uyu munsi ni jewe nawe. Haleluya! Ntabwo tuzoririmbira Yesu Kristo ngo tumushimire ngo nuko byose byuzuye. Oya, ntabwo ari icyo adusaba. Dukwiye gushimira Umwami Yesu Kristo ku byo yadukoreye. Nawe ufise impamvu wamushimira, ufise impamvu. Nubwo uyu munsi ubona bitagenze neza, ariko ibuka ko yasaha byagenze neza. Iyo wibutse byonyine ko ugifise umwuka w'abazima, niki cyabura cyakubuza gushimira Imana? Shimira Imana mu bihe bikwiye n'ibidakwiye. Ibuka ya mirimo yagukoreye, ibuka ya saha na wa munota. Wa mubyeyi we, shimira Imana, shimira Imana cyagihe wamuririra ati Imana iguha umwana, ikabikora. Shimira Imana ko yagukuye ku iseta abandi bagwayo. Wa mupapa we, shimira Imana. Nubwo uyu munsi bishoboka ko nta kazi ufise, ibuka ko ya saha yakurengeye ukagira urugo ukubaka. Shimira Imana mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye. Mahanga yose, muze dushimire Imana. Umuririmbyi yaririmbye ngo uharure imigisha yose yakugiriye, ngo hamuyishimire. Uharuye ibyo Imana yagukoreye, ntiwaronka n'icyo wamuriha, ntitwaronka n'icyo twamuriha. Niyo mpamvu dukwiriye kumushima. Ntabwo tuzomushima dufite akazi keza, ntabwo tuzomushima gusa ngo ni uko yaduhaye abana. Tuzomushimira no muri cya gihe byanse. Pawulo na Sira bageze muri gereza, babonye ko nta handi, nta kindi bakora atari kwishimira. Bararirimba, bamaze kuririmba bigenda neza. Imana ituma umumarayika abakura mu ibohero. Nawe mu gushimira Imana birashobora gutuma wava muri iryo bohero. Hari ibohero rikurwamo no gushimira Imana, hari ikibazo gikurwamo no gushimira Imana. Nshuti y'umusaraba, shimira Imana mu bihe byose. Bagutuka, shimira Imana. Wagaragara ko ntacu umaze, shimira Imana. Ubwira ati: "Yesu Kirisito, nibutse imirimo yawe, nibutse ko mba ntakiriho, nibutse ko abarozi baraye badasinziriye ku bwanjye, ariko ukanyimana." Shimira Imana, mwene data. Abakirisitu ba kino gihe ntidushaka gushimira Imana, ngo nidushimire Imana ngo abantu baramenya ibyo twashimye. Shimira Imana, Yesu Kirisito azokora n'ibindi. Ntimugatinye abantu, ntabwo ari umwanya wo gutinya, ni umwanya wo gushimira Imana, ni umwanya wo kubwira Imana imirimo yayo, ni umwanya wo kuyibutsa ati: "Warakoze, ya saha waranyimanye, wa munota bansabaga waranyimanye. Ntabwo banyirukanye ku kazi, bari bantangiye raporo itari nziza." Shimira Imana, nshuti yanjye. Shimira Imana mu bihe bikwiye n'ibidakwiriye. Nshuti yanjye, yishimire kuko ikwiriye icubahiro. Ngishira amahanga, ngo amahanga ku gakanu ngo yacu, ngo amahanga yose munsi y'ibirenge bya. Mwene data, ni bangahe bakwifurije inabi? Ni bangahe bakubwiye ko ntacyo uzogezaho? Ni bangahe bakubwiye ko utazubaka? Ni bangahe bakubwiye ko utazobabyarana? Ariko Yesu Kirisita akagutabara. Icyo cyonyine cyibuke, gishime. Ni iki gitumye abantu tugifite amashimwe muri twe? Yesu Kirisita ibyo yadukoreye byari bikomeye. Yesu Kirisita uko yaturaje ntabwo yatumye tuburara, ntabwo yatumye tubwirirwa. Nshuti yanjye, shimira Imana, shimira Imana mu gihe gikwiye n'ikidakwiriye. Yibwira iti: "Imana, nibutse kugira neza, nibutse gukora kwawe, nibutse imbabazi zawe, nanjye binteye kugushima." Haleluya! Shimira Imana mu ndwara zawe, birashoboka ko ari igisubizo cyawe kiri cyo gukira. Haleluya, haleluya! Shimira Imana mu bihe byose. Ariko impamvu iki abakristo muri iyi minsi ngo Imana yatwibagiye? Ntabwo Yesu yigeze akwibagira. Iyo aza kukwibagira ntuba ukiriho. Ibiguhanze amaso ni byinshi, ni umwanya wo gushima. Ehe, reka ndakwereke ikintu gikomeye kiri mu gushima. Iyo ushimiye Imana neza, abansi bifuza kubona amakuru yawe, ati: "Se kubera ko twakoze biriya tukabona agishima?" Yesu Kirisito yabyitegereza akagutabara babona. Mwene data, ongeza imbaraga zo gushima, ongeza imbaraga zo gushima. Gushima bivamo inyungu nyinshi. Gushimira iyi Mana twizeye ituma tugira aho tutari kugera. Nawe urabizi, hari aho wageze utari kuhagera. Ntabwo ari uko wari mwiza cyane, ntabwo ari uko wari usumbije abandi. Hareruya! Mwene data, nshuti z'umusaraba, shimira Imana mu bihe byose. Uyibwire ati: "Imana, byakomera bitakomera, ngushimiye ko wankunze." Hareruya! Shimira Imana no muri babandi baguca intege. Yishimira Imana. Ntabwo ari ukurira gusa, ni umwanya wo gushima, ukayamamaza, ukayibwira ati: "Yesu, nibutse ko uri umugabo mwiza, nibutse ko wanyimanye, nibutse ko ntaburaye, nibutse." Ibyo byonyine bizotuma Yesu Kirisito hari ahandi agushikana. Ntidushaka gushima Imana ngo ntiyakoze. Icyo itakoze ni iki? Ntacyo Imana yatwimye, mwene da. Uko waba uri kose, ntacyo Imana yakwimye. Uko waba usa kose, ntacyo Imana yakwimye. Yakuremye ntiyakugize imbwa, yarakuremye ntiyakugira inyoni, yarakuremye ntiyakugira inzoka, kugira ngo amashimwe yawe ayizamukire. Ni umwanya wo gushima, ntabwo ari umwanya wo kurira, ntabwo ari umwanya wo kuvuga ibi n'ibindi. Ni umwanya wo kubwira Imana yacu ati: "Mana, urakomeye, Mana, uri umunyembaraga, Mana, uri umunyabubasha. Twibutse ya minsi ya kera, none tukuzamuriye icubahiro." Ushimira Imana yawe kangahe? Ngo uzoyishimira byashobotse, nayo izicecekera. Imana irashaka kubona amashimwe mu bo yaremye. Imana irashaka kubona amashimwe mu bo yarinze. Imana irashaka kubona amashimwe mu bo yubakiye urugo. Imana irashaka kubona amashimwe mu babyeyi babyaye. Imana irashaka kubona amashimwe mu bakobwa. Imana irashaka kubona amashimwe mu bagabo. Haleluya! Ni igihe cyo gushimira Imana, ni igihe cyo kuyibwira ubwiza bwayo. Haleluya! Ntucike intege. Shimira iyi Imana, shimira iyi Imana yawe. Mu kuyishimira harimwo igitangaza gikomeye cyane. Haleluya! Mwene data, Pawulo na Sira bagenda muri gereza. Gereza yari ahantu habi. Gereza ni ahantu bishoboka ko nta n'agatanda kari ko kuryamaho. Gereza ntabwo urya ibyo ushaka. Muri gereza urakubitwa. Ariko batahura ibanga ryo gushima, barashimira Imana, barashimira Yesu Kirisitu. Yesu Kirisitu abyitegereje aravuga ati: "Bana banje, bana banje, reka ndabakure muri iyo gereza." Nawe nushimira Imana, uzova muri iyo gereza y'ibirwara, uzova muri gereza y'agahinda ko mu mutima, uzova muri gereza y'ibyiyumviro bipfuye, uzova muri gereza. Shimira Imana yawe. Haleluya! Shimira Imana ya nshuti yanjye, shimira Imana yawe, shimira Imana yawe. Ibyo yakoze byari bikomeye, ntacyo itakoze. Yarakurengeye, yarandengeye. Niyo mpamvu ikwiriye amashimwe, ikwiriye icubahiro. Dawidi yongera aratamba. Dawidi yibuka gukora kw'Imana. Ntiyarabye abari bamugose, ntiyarabye imyenda yiwe irakoroka, kuko yari azi icyo ariko arakora. Yari yibutse amashimwe, yari yibutse aho Imana yamukuye. Ni iki kitari ko kiratuma wibuka aho Imana yagukuye, ahubwo ukaraba ibihe bibi gusa? Ibuka ko Imana yakurengeye, ibuka ko Imana yagutabaye, ibuka, ibuka. Hareruya! Ni igihe cyo gushima mu kwezi kwacu. Nubwo buri muntu wese ari mu musaraba wiwe, buri muntu wese ariko araca mu nzira igoye, ibi n'ibi, ariko ibyo ntabwo bizotubuza gushima. Tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara, tukiri mu isi Satani ariko araturwanya, ariko ntabwo bizotuma amashimwe yacu tutayasohora. Ibuka ibyo Yesu Kirisito yakugiriye, ibuka ko Yesu Kirisito yakurengeye, ibuka ko Yesu Kirisito yagutabaye. Hareruya! Yesu Kirisito ni umwami, Yesu Kirisito ni umugiraneza, Yesu Kirisito ni umunyembaraga, Yesu Kirisito araganje, Yesu Kirisito ni umunyacubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya! Wongere ushime Imana. Wongere uyibwire ati: "Amashimwe ni ayawe." Wongere uyibwire ati: "Warakoze, nibutse ineza yawe, nibutse gukora kwawe, nibutse gutabara kwawe. Nzi neza ko n'ibisigaye uzobirangiza." Haleluya! Imana yacu irakwiye gushimwa. Ntikabure amashimwe uriho, ntikabure gutazirwa uriho. Niyo mpamvu ikiriho. Abapfuye si uko babasumbya ubwiza, abapfuye si uko babasumbya kugororoka. Bari aho batakivugira. Ikuzimu nta mashimwe ariyo. Amashimwe ari ubu njye nawe tugihumeka umwuka w'abazima. Dushimira Imana tutitaye ku bitugose, dushimira Imana tutitaye ku baduca intege, dushimira Imana tutitaye ku minsi baduhaye, dushimire Imana twanaburaye. Haleluya! Kuko Yesu Kirisito agira neza, azogutabara. Nshuti yanje, mama, humura, shimira Imana yawe. Papa, humura, shimira Imana yawe. Mukobwa mwiza, humura, shimira Imana yawe. Muhungu mwiza, humura, shimira Imana yawe. Dufise Imana yumva gusenga, dufise Imana itabara, dufise Imana ituvugira. Ibisigaye Imana yo mu ijuru uyishime, nayo izokora na bya bindi byari bisigaye. Gushima harimo umuti. Gushima bijya bitwongeza igihe cyo kubaho. Gushimira Yesu Kirisito bijya bikora, ni umuti utavangiwe. Gushimira Yesu Kirisito bijya byemera. Rero bene data, Imana yo mu ijuru iduhane umugisha. Ntitwibagire gushima, ntitwibagire aho twavuye, ntitwibagire iyo tuja. Haleluya! Imana ntikabura amashimwe turiho. Imana ntikabura amashimwe. Imana ntikabure gutazirwa turiho. Haleluya! Ibisigaye, bene data, Imana yo mu ijuru itugirire neza, Imana yo mu ijuru dukomereze amaboko. Kandi icyo nzi neza ni uko Yesu Kirisito adahinduka. Yesu Kirisito ari wa wundi. Icyo atwifuzaho ni uko tumwegera, icyo atwifuzaho ni amashimwe yacu, icyo atwifuzaho ni ugukiranuka, icyo atwifuzaho ni ugusenga, icyo atwifuzaho ni ukuyikorera. Imana yo mu ijuru iduhane umugisha, kandi Imana yo mu ijuru ibahezagire. Amina. Iryo.